Banyarwanda, Banyarwandakazi, nongeye kubifuriza ibihe byiza. Nifashe kano kanya nanone kugira ngo ngire icyo mvuga ku byabaye muri iki cyumweru. Inkuru mu by'ukuri inkuru y'umucamugongo y'ifungwa ry'agataraganya rya Cyuma Hassan Dieudonné. Aba mbere na mbere nihanganishije abo muri inshuti ze, umuryango we, n'abamukunda bose. Cyane cyane ariko nkaba mukomeza nkamubwira nti umuntu iyo akoze ibyiza abisanga imbere. Niko twakuze batubwira. Imana dusenga, Imana dukunda ikube hafi kandi igutabare, turabyizeye ko izabikora. Kuri urundi ruhande, icyo nifuzaga kuganiraho ni icyo ifatwa rya Cyuma Hassan Dieudonné mu by'ukuri ni ifatwa rya kangahe? Mu gihe gitoya abantu benshi barafashwe, barafunzwe bazira gusa kubera kuvuga nk'ibindi gukora, gutanga ibitekerezo byabo. Noneho ukibaza uti ese iyi nkundura izahagarara gute? Ese birashoboka ko Leta y'u Rwanda itekereza ko ibi bintu ishobora kubihagarika muri ubwo buryo? Tugitangira twajyaga tuvuga tuti icyo Abanyarwanda babuze ni radiyo, ni ahantu bavugira. Tugize Imana, tekinoloji irahagoboka ku buryo iha Abanyarwanda bari mu bihugu bitandukanye, bari mu duce dutandukanye tw'u Rwanda n'utw'isi, kuba bashobora kuvuga bakabonana mu buryo bworoheje, bakabwirana uko babayeho n'ibyo batekereza. Aho rero ukareba ukabona iyi Leta ya FPR ikiri mu ntambara zisa n'izayisize, ntabwo ushobora kubuza abantu kuvuga ibyo batekereza. Uko babuza kubivuga niko ahubwo bagira ubushake bwo kubikora. Ni ukuvuga ngo ushobora kubicobya ariko bizongera bigaruke, bizongera byanze bikunze bigaruke, bigarukire ahandi, bigarukire hirya, bigarukire hino. Ngiye ku rundi ruhande ariko ndi kwibaza nti uru rubyiruko, cyane cyane urubyiruko rwo mu Rwanda rwakuriye muri FPR, rwigishijwe, rwarezwe n'abo ba Tito Rutaremara na ba Profe Kubwimana, abo bakabarebe bababwira ibyo bababwiraga uko babishakaga n'uko babyumva muri propaganda yayo, bitewe n'ibyo bashaka ko abo bana baba, ese urwo rubyiruko rubona rute iyi ntambara, iyi nkundura ya Leta, iyi myitwarire ya Leta yo guhangana n'abaturage? Ukibaza uti ko iyi Leta imaze imyaka igera kuri 30 itegeka, ifite mu nshingano zayo gukemura ibibazo by'abaturage, ariko kuva ku ntangiriro kugeza magingo aya ikaba ihanganisha Abanyarwanda, ese iyo Leta ni Leta cyangwa ni ikindi kintu tutazi? Ese iyo Leta ivuga ko ibereyeho Abanyarwanda, mu by'ukuri hari ikindi imaze? Ese irabona ibibiri ibona ibibazo iri gukururira Abanyarwanda? Aho niho nibajije, se u Rwanda rw'ejo rubona rute bino bintu? Gukomeza kuririmba ngo genocide y'interahamwe, ibyo ntibyagombye kuba ikimwaro kuri Leta mu by'ukuri, kuko iyo Leta imaze imyaka 20, ibyo bibazo bya genocide n'interahamwe n'iki byose yagomba kuba yarabikemuye. Niba itarabikemuye, nuko kimwe ntibishoboye kubera amateka yayo nayo yabigizemo uruhare, kabiri ntiyigeze ibigerageza kubera ko bitayireberaga gusa inyungu zayo. Cya gatatu, metode yayo yo guhangana n'abaturage yakomeje
ukeka ko iyo metode izageraho igakunda. Wenda ha ifite na example z'ahantu ku isi bishobora kuba byarakunze, ntabwo nabimenya. Abantu baka leta igahangana n'abaturage ikabacecekesha burundu bikarangira. Ariko ni muyihe ni mu kihe kinyejana? Turi mu kinyejana cy'ikoranabuhanga, turi mu kinyejana cyaho ibintu byihuta, turi mu kinyejana cy'imyumvire runaka. Eske ibyo bintu bijyanye n'igihe turimo? Kabone niyo waba wumva ko iyo metode yawe yo guhangana n'abaturage ariyo wakurikira, ese FPR ubwayo ifata igihe ikavuga ite se iyi metode ijyanye na kino gihe turimo, dushoboye guhangana n'isi yose bikemera? Aho niho nibaza nkavuga nti bite abakiri batoya bo mu Nkotanyi barerwa mu Nkotanyi, murabona mute ibi bintu? Murabona ibi bintu bizagera hehe? Igisubizo cyanjye ni Abanyarwanda turi mu bibazo bikomeye, kuko duhora dutekereza mu buryo bwo guhangana. Dutekereza ko ibibazo bishoboka ari guhanga pangara guhangana. Buri wese avuga ati amaherezo nzagutsinda, ariko ntabwo bizarangira, kuko ni iki kibazo ntabwo kivutse ejo bundi muri 94, ntushobora kuvuga ko kivutse muri 59. Ni ikibazo gihari cyo guhangana, ni imyumvire yo guhangana. Yewe ntabwo ushobora kuvuga ko wenda guhangana ari umuco nyarwanda, byaba mu banyarwanda biba ahantu ku isi hose, ariko abantu barahangana bakageraho bakananirwa bakavuga bati nyamuneka mureke turekeraho, turebe ubundi buryo dukemura ibibazo byabo, dutere intambwe dukomeze, kuko nituguma muri ibi ntabwo bizarangira. Niba rero iyi leta yaba Rutaremara na ba Kabarebe b'abasirikare, leta ya gisirikare, kuko ni leta militi yowe n'abasirikare, abasirikare mu by'ukuri ni abantu bagenda n'imbunda, kandi imbunda ntabwo ari izo gutera amacunga, ibitoki. Ni imbunda zibereyeho guhangana, haba hitezwe ko hariho umwanzi. Niyo mitekerereze y'abasirikare. Abo basirikare nibo bayoboye igihugu, rero bakomeje muri logike yabo yo guhangana no guhanganisha abantu, bari mu rugamba. Ikibazo gihari ni uko barwana n'abandi Banyarwanda, kandi mu rundi ruhande bavuga ko bari gushaka imeza y'Abanyarwanda. Ukibaza isi iyo mizire yabo y'Abanyarwanda ivahe ikagarukira hehe? Icyo gipimo cy'Abanyarwanda bagipima bate? Niba bavuga ko baharanira imibereho myiza y'abanyagihugu n'imyumvikane n'ubumwe bw'Abanyarwanda, bagahora muri politiki ihanganyisha Abanyarwanda, ibyo bintu bibangikana bite? Rero nkaba mvuga nti nizere ko iki kintu, ibi bintu biri kuba, bigira ikintu byungura abakiri batoya, kubera ko kenshi bishobora kugora umuntu kubera kutamenya amateka yose uko yakabaye, kubwirwa igice kimwe ntamenye ikindi, bishobora kugora kubona ibintu. Ariko hari ibintu biri kuba ubu ngubu, navuga ngo ibintu babamo babona. Ese abo bana barabona ko gukomeza kuyobora igihugu mu mihanganire no mu kubuza abantu kuvuga ibyo batekereza bishoboka? Ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka. Ese u Rwanda rw'ejo bifuza ni u Rwanda rwo gukomeza guhangana n'abo bita abanzi b'igihugu, n'abavuga n'abitwa interahamwe n'abatagira gute? Ntabwo bishoboka. Aba twebwe abitwa abanzi b'igihugu ko tutavuga rumwe n'ubutegetsi, n'abandi bose bari kubifungirwa, bari kurwana ku burenganzira bwabo bw'ibanze. Nta iyo urwana ku burenganzira bwawe bw'ibanze, ntabwo ari shuwa, ntabwo ari obligation, ni ibintu, ni nk'umwuka. Umuntu iyo akubujije guhumeka, utera ibipfunsi ugashaka uko ushobora kugira ngo ubone oxygen, nabyo niko bimeze. Ni ukuvuga ngo bari muri situation ya survie, bakeneye ubwo burenganzira bwabo bw'ibanze. Ni ukuvuga ngo rero igihe cyose ubwo burenganzira bwacu bw'ibanze buzaba bubangamiwe, nta mahitamo dufite uretse yo kubuharanira. Njye kuri ba bandi bandi rero bashaka kubutubuza, babwire ko ibyo bidashoboka, ko ahubwo revolisiyo nyayo Abanyarwanda bakeneye mu mitwe yabo, ari nacyo ngira ngo mbwira abakiri bato, ari uko bava muri mu myumvire yo guhangana no guhanganisha Abanyarwanda, no kumva ko hari Abanyarwanda babi n'Abanyarwanda beza n'iki byose, kuko ibyo ntibiriho amateka. Aho tugeze aha amateka arabitwereka.
abateye intambara muri Uganda, bava muri Uganda bageze aho nabo basubiranamo, bapfa imitungo, bapfa ibiki, byose bigenda bishwa. Ni ukuvuga ngo umuntu ni nk'undi, niyo waba waremeye ko abo wavanye ku butegetsi ari babi, cyangwa waremeje isi yose ko abo wavanye ku butegetsi ari babi, ariko ni wowe tureba ubungubu, ni wowe tureba ibyo ukora. Ubu ni bila ya FPR turimo. Nuko FPR mu myaka 30 yakemuye ikihe kibazo? Uretse kuba gukwirwa yirukanga ku bantu nka ba Dieudonné, ku bantu nka ba Rashidi, abantu ba Karasira, abantu batandukanye bavuga ibyo batekereje, bavuga akababaro kabo, bavuga imibereho yabo, bavuga uko babona u Rwanda n'uburenganzira bwabo n'igihugu cyabo. Nta tegeko rigomba kuza ribuza abantu kuvuga ibintu runaka. Niba ibyo bintu bidashobora kuvugwa, nuko hari ikibazo. Ni mubivuge, mubikemure. Nta kintu cyo kuvuga ngo ntibishobora kuvuga. Niba hari umuntu uvuga ibintu bitari byo, ni mushyire hariya bivuge mumunyomoze. Kuko kuvuga ngo abantu nibaceceke ntabwo ari byo. Ntibishoboka, ntibizabaho na rimwe, ntibizashoboka. Ushobora gufunga bushoboka bose, bikaguha agahenge iminota ibiri, bugacya noho bikaza byakajije umurego ari simuse, kandi niyo maherezo. Rero nagira ngo isomo nagira ngo nkure muri ibi bintu ni uko Abanyarwanda bakomeje cyane cyane abakiri bato bakagombye kureba bino bintu, kandi nizere ko bari kubibona, bakibyaramo ba cyuma benshi. Koko nta kintu kibi uriya muntu yakoze. Ariya mategeko bavuga ngo kurenga ku mategeko, kugira nta mategeko yakoreshejwe no kumuhagarika, biragaragarira buri wese ko ari akagambane, ko ari ibindi bintu leta yibereyemo byo gucecekesha abantu. Kandi iyi leta birumvikana, biragaragara ko ifite ibibazo byo kuba idashaka kugaragara ko bayivuga uko iri, ikabana ukibaza ese kuki, niba ifite ibibazo kuki itabikemura? Ikibazo no, ntabwo iri wenda kuma mu mateka yayo, ntabwo iri muri amizuri yo kugira ngo ukemure ibyo bibazo. Ni ukuvuga ngo nayo imeze nk'iri gusuruviva. Ese Abanyarwanda bazakomeza kubaho gutyo bayobowe n'abantu bibereye muri suruvi yabo? Kuko ibyo byose bigenda bisiga ibindi bibazo, bigenda biteranya Abanyarwanda kurushaho. Abakiri bato rero bagombye guhaguruka bakabyanga ibi bintu, bakabihagarika ibi bintu. Ba Tito, ba Kabarebe bakoze ibyo bagombaga gukora, ibyo bumvaga bashaka gukora. Ntabwo aribo Rwanda, ntabwo aribo bazabakemurira, ntabwo bashobora gudesida u Rwanda rw'ejo, kuko ibyo bakoze byonyine ubu ngubu biratugaragariza ko ari esheke. Ni esheke niba u Rwanda rutukira ahangaha mu gufata abantu ukabafunga. Isi yose yumiwe, yatangaye. Ni gute abari barabeshye ko u Rwanda ari icyo gihugu cya mbere muri Afurika? Sinakubwira, bose bumiwe, bafunguye amaso. Ibyo twahoraga tubabwira imyaka yose byabaye nk'isegonda, bose bumiwe. Urubyiruko rero nimuhaguruke, mwange ibi bintu byo guhangana, mubwiriye leta yanyu ko niba idashoboye gukemura ibibazo mu myumvire y'Abanyarwanda, igomba kubisaba ababishoboye bakabikora. Bitabaye ibyo, ni mwebwe muzabi ingaruka zizabagiraho, ingaruka mwebwe. Ko ba Rutaremara ntabwo bazaba bakiri, hari abari kubashuka, bakabareba bashuka ngo mujye kurwana na bene wanyu hirya no hino, aho ntabwo bazaba bagihari. Ibyo babayeho babibayeho, ni mwebwe muzahangana nabyo, ni mwebwe muzagirwaho ingaruka n'ibyo bo bakoze nabi. Niba rero mudashaka ko ibyo bintu bikomeza, nimufate igihugu mu ntoki, muhaguruke, mwange iyi politiki yo guhangana, mwange iyi politiki y'akarengane, mwange iyi politiki yo gucecekesha Abanyarwanda, mwange iyi politiki yo gusuzugura no gukoresha ingufu no kumva ko hari abashobora gukomeza gukandagira abandi. Iyo niyo revolusiyo dukeneye. Dukeneye revolusiyo ya mbere mu myumvire. Revolusiyo ivuga iti:
ntabwo tuje guhangana, ntabwo tuje kuruta babayeho no kwivuga ibigwi, tuje kuganira, tuje kurebera hamwe uko ibintu byakemuka kugira ngo buri Munyarwanda wese abe yahabwa espace ye yo gutanga ibitekerezo bye uko abyumva, ababyumva ukundi bakaba bamunyomoza cyangwa bakaganira nawe cyangwa nabo bagatangira ibiganiro byabo icyarimwe. Ariko hatabaye kuvuga ngo ceceka. Kuki ushaka ko abantu baceceka? Wabaretse bakavuga bakaganira, niba hari ibyo bavuga batagize ukabinyomoza ko ariko ibintu bigenda. Ntizingiye mu magambo rero, ndagira ngo rwose nkangurira urubyiruko kutakomeza kurebera no kwibwira ko ibintu bizikemura, ahubwo nibareba nibakomeza gusinzira ibintu bizabagwira. Nibakanguke bafate ibintu mu ntoki bishakemo ibisubizo. Ibisubizo nta handi bizava kuko twese turi Abanyarwanda, twese turi abana b'u Rwanda. Ntibizabaho na rimwe ko u Rwanda rwagira amahoro hari abaruhejwemo. Hakenewe rero ko tuganira kugira ngo dushobore gutera izindi ntambwe izo ari zo zose, zaba iterambere, zaba iki, ibyo mushaka byose, ariko kuva tukiri hahandi ntaho bizagana. Si twebwe Abanyarwanda gusa, ni ibihugu byinshi, ariko ibyo bihugu bigeraho bigatera intambwe. Igihe kirageze rero ngo natwe dutere intambwe, kandi tureba n'aho ibihe bigeze. Nta kuvuga ngo mucyuma hasani ngo ni umuyoutube ngo youtube ntabwo bivuga umunyamakuru, ariko si ubwo mwirebye abo muri kubwira. Urubyiruko rurimo gukura ubungubu ni abantu bose abari muri batangiye ibya politike, iby'ubunyamakuru, iby'itangazamakuru, bose abo bantu ejo bazaba aribo bayoboye igihugu. Abo bantu bose bakuze bareba YouTube, bakoresha YouTube, niyo bigiraho ibintu byose, niyo bavugiraho, niyo baganiraho, n'amateleviziyo manini yose na ama CNN byose baba bafite umurongo wa YouTube. Hanyuma ukaza ukatubwira ngo na YouTube ntabwo ari umunyamakuru, ashobora kuba atari umunyamakuru. Mwita uko ushaka, ariko se ku mujene urubyiruko rukura umunyamakuru n'umunyamakuru nicyo gihangayikishije? No, uba bahangayikishije kumenya ibyo umuntu avuga n'ibyo akora, ntabwo bahangayikishije kuba niba afite ipeti ry'ubunyamakuru cyangwa atarifite. Aho ngaho niho nagira ngo numve habayeho impaka zimwe zivuga ngo umunyamakuru n'uno umunyamakuru, ariko biragaragaraga ko niba isi yahagurutse, ikibababaje ntabwo ari kuba umuntu afite ikarita cyangwa adafite ikarita cyangwa yaririka ibi ngibi. Ikibababaje, ikibateje intera, ikibatuma bumirwa, ni ibyamukorewe, n'impamvu byamukorewe, n'uburyo byamukorewe. Nuko rero rubyiruko, bana b'u Rwanda, nimukanguke mufate ibintu mu ntoki, mubikemure, mubifatire ntihakiri hafi, mubishakire ibisubizo mbere yuko bibagwira. Ntabwo ari abasaza barwanye izo ntambara zose, bamenyereye, bakuye mu ntambara, aribo bagomba gutegeka, kubabwira uko ibintu byagombye kugenda, kuko ejo bo ntabwo bazaba gihari, kandi ibibi bakoze ni mwebwe bizagiraho ingaruka. Murakoze, murakarama, Cyuma dukomeje tumuzirikane, nizere ko hazavuka na ba Cyuma benshi. Muzagire icyumweru cyiza.